Haleluya, haleluya. Ngiye gushima Imana kugaka kanya mbonye kugira ngo tuganire nanone ku ijambo ry'Imana. Muri kumwe na Pastor Dr. Gakwaya Emmanuel, turasangira ijambo riri mu rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya gatatu umurongo wa 12 n'uwa 13. Ravuga ngo kuko amaso y'Uwiteka ari ku bakiranutsi n'amatwi ye ari ku byo basaba, ariko igitsure cy'Uwiteka kiri ku nkozi z'ibibi. Mbese ninde uzabagirira nabi nimugira ishyaka ry'ibyiza? Haleluya. Hano turabona amagambo meza avuga ku Uwiteka, ukuntu amaso y'Uwiteka ahora ku bakiranutsi, ku bantu bubaha Uwiteka bagakora ibyo ashaka bakamwumvira, kuko abahoraho kubera ko kugira ngo mbese abahe umugisha. Aba amaso y'Uwiteka ahora ku bakiranutsi kugira ngo nyine abahe umugisha, kandi nanone abategera amatwi kugira ngo yumve gusenga kwabo. Urumva rero kuba umukiranutsi, iyo uri umukiranutsi amaso y'Uwiteka aguhoraho, urindwa n'Uwiteka. Turabona ko n'amatwi ye nyine aba ari ku byo umusaba, ku byo wifuza ko ushaka ko Uwiteka akora. Kandi akenshi umukiranutsi aba afite umutima Imana yishimira. Ni ukuvuga rero, ni ukuri ko nta muntu wagirirwa nabi azize kugira neza. Niyo bibaye byaba ari agahomamunwa, kuko ikibi aba akinesha, arakinesha, anesha ikibi, kuko aba haranira iteka gukora neza, gukora ibyiza, ibyo Imana ishima. Umukiranutsi rero abaho kuko aba atinya yuko yatandukana n'Uwiteka, kugira ngo igitsure Uwiteka agirira abatamwubaha kitamuzaho. We rero umukiranutsi ugenda uko Imana ishaka, nta gitsure cy'Uwiteka kikuzaho, ahubwo amaso ye aba ari kuri wowe, aba ari ku mukiranutsi, n'amatwi ye ategereje icyo usaba, ategereje icyo ubwira Uwiteka. Wasaba icyawe ndetse n'iby'abandi, kuko umukiranutsi birumvikana ko ibyinshi abakora akorera abandi, kuko Uwiteka kubaho bishaka ko ubaho ku bandi, kuko n'urukundo, urukundo ntabwo urukundo wikunda, yego, ariko ukunda abandi. Urukundo niko rusobanuye, nuko ukunda abandi. Umuntu rero agira ishyaka ry'ibyiza, umuntu iyo agira ishyaka ry'ibyiza aba ari uw'Imana. Ariko utagira ishyaka ritari iby'ibyiza nyine ntabwo aba ari uw'Imana. Kandi uwo nguwo ugira ishyaka ry'ibyiza aneshesha ikibi icyiza. Haleluya. Ni ukuvuga ngo iyo wamugirira nabi we igisubizo ashaka uburyo iyo situation, iyo mibereho, mbese kwitura ikibi ku kindi, ntabwo ari byo bamuretse ko n'Umwami Yesu adusaba gukunda abanzi bacu. Ntabwo rero umukiranutsi wese agomba kugerageza kubana n'abandi bose amahoro, akaba amahoro, akora ibyiza, akorera abandi ibyiza, kugira ngo Imana nyine ikomeze amaso yayo akomeze kumubaho. Uwiteka nta kintu cyakubaho, nta kintu n'Imana yakora nk'uko tubisoma itabimenyesheje abakiranutsi bayo. Ni ukuvuga iyo ukomeza kwegera Imana nyine uri umukiranutsi, amaso y'Imana kuriho, ugutwi k'Uwiteka yumva ibyo usaba, byanze bikunze Uwiteka nawe yagusubiza, hari n'ibyo akubwira atabwira abandi, akubwira ibitaraba. Nta cyungu Uwiteka yakora atabanje kukimenyesha abakiranutsi.
Uwiteka rero aguha umugisha kugira ngo dushobore kujya tuba dukora iby'Imana ishaka tuba abakiranutsi kugira ngo amaso y'Uwiteka abe kuri twe kandi n'amatwi y'Uwiteka yumve icyo dusaba kandi n'amaso y'Uwiteka abe kuri twe aturinze kugira ngo hatagira ikiduhungabanya. Uwiteka rero aguha umugisha mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen.